Let's meet our first pioneer, the best known and beloved of all of our early leaders, Ellen G. White. You will see your Lord a-coming. You will see your Lord a-coming. You will see your Lord a-coming in a few more days. Bakurikizeho n'abapasiteri biyoberanya bakambura abadafite ubavugira nyamara bavuga ko bavugira Imana. Mu minsi ishize narabyutse nk'uko bisanzwe negura ibikoresho byanjye njya ku kazi. Hari hashize iminsi hacishikana amakuru avuga ko hari bamwe mu babwiriza butumwa bo mu itorero ry'Abadventisti b'umunsi wa karindwi bahagaritswe kuri uwo murimo. Tujyane tugerane ku kazi. Ngeze aho nkorera imbere yanjye harambitse mudasobwa, iburyo hari Bibiliya yera, ibumoso hakaba ibitabo bitatu bya Ellen White birimo intambara ikomeye, uwifuzwa ibihe byose n'ibyakozwe n'intumwa. Ibi bitabo ariko si byo ngiye kuvugaho, ahubwo ndibanda ku magambo make abyanditsemo. Nk'umunyamakuru wa mugani wa Twahirwa nakojeje baba muri wino ndandika. Nandika inkuru iri mu bwoko bw'igitekerezo nyiha umutwe uvuga ngo ihagarikwa ry'ababwiriza ni umuburo n'impuruza ku badventisti bajenjetse. Iyi nkuru ariko siyo ngamije kugarukaho, ahubwo niba yaragucitse nakwibutsa ko ushobora kuyisoma ku rubuga rwa.itabaza.org. Icyo nshaka ahubwo ni uko ntiza amatwi yawe nkagaruka ku bitekerezo bibiri byatanzwe kuri iyi nkuru. Kimwe cyansanze mu gikari ariko ikindi cyatangiriwe mu ruganiriro bose babyumva banabireba. Uwansanze mu gikari yaranyongoreye ati: "Bwana munyamakuru, wazacukumbuye ukamenyera impamvu itorero ryacu risigaye rishaka kugaragara neza imbere ya Leta kugeza n'ubwo bisa naho twamaze kwihuza." Uwo mu ruganiriro we yagize ati: Bakurikizeho n'abapasiteri biyoberanya bakambura abadafite ubavugira nyamara bavuga ko bavugira Imana. Naguye mu kantu bitarashira ariko undi nawe yarahagurutse yungamo ati: "Igihe cy'akaga gashishana kiraturindiriye. Dukeneye kurushaho gusaba imbaraga ya Mwuka Muziranenge, kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo tubaririze inzira za kera iz'abatubanjije banyuzemo, iyo ukuri aba ariyo tunyuramo. Rero nk'uko umubwiriza abivuga, ibyabayeho nibyo bizongera kubaho. Tube maso dusenge kandi dushikame turi mu bihe bigoye. Rero uko bagenje Kristo niko bagenje intumwa ze, ni nako bazagenza abanyakuri bose, ariko gutabarwa kuzaturuka ku Mana gusa." Nahise mvuga nti: "Rero uwabaza Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi nkabona niba hari icyo nabwira abavandimwe, cyane cyane uwa mbere. Nasomye iby'umuhanuzi Yesaya mu gice cya 53 umurongo wa 7 nsanga avuga ngo yararenganye ariko yicisha bugufi, ntiyabumbura kanwa ke, amera nk'umwana w'intama bajyana kubaga cyangwa nk'uko intama ishishekera imbere y'abayikemura, niko atabumbuye akanwa ke." Yesaya uwo ni Yesu yavugaga. Nitwa Sami Celeste, nguhaye ikaze muri iki kiganiro. Wakoze guhitamo gukurikira Itabaza TV. Nakomeje gusoma ibya Ellen White nsanga avuga ko nanone guhera mbere hose abayobozi b'idini bari baranze Yesu kubera ko yashyize ahagaragara imigirire yabo yuzuye uburyarya. Yari yaranatwikuruye igikingirizo cy'iby'imihango ikomeye bakoraga bahisha ingeso zabo mbi. Nabisomye mu gitabo cyitwa Wifuzwa Ibihe Byose ku ipaji ya 363 ngambiriye gusubiza uwa mbere. Ariko umwanditsi yarakomeza aravuga ati: "Abo bantu bakomeye nubwo berekanaga ko ari abantu bazi Imana bari buzuye umururumba w'ubutunzi bw'isi n'ibyubahiro, ntibifuzaga kwegera Kristo kugira ngo bahabwe umucyo." Nabisomye muri cya gitabo kindi nakubwiye cyitwa Ibyakozwe n'intumwa, nacyo cyari ibumoso bwanjye. Muri iki gihe nk'uko byagenze ndasubiramo amagambo ya Ellen White: "Kwigisha ukuri gucyaha ibyaha n'ubuyobe byo muri iki gihe bizabyutswa kurwanya, kuko umuntu wese ukora ibibi yanga umucyo kandi ntaza mu mucyo,
ngo ibyo akora bitamenyekana. Byo biri mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye. Bibiliya yera ivuga yeruye ko ibyahozeho ari byo bizongera kubaho, kandi ngo ibyakozwe nibyo bizongera gukorwa, nta cyahindutse mu isi y'ijuru. Mubwiriza igice cya 19. Petero yihanangirije abari banyuzwe n'amagambo ye ko bari baranze Kristo kubera ko bari bayobejwe n'abatambyi n'abakuru b'idini ya Kiyahudi, kandi ko nibakomeza kugirwa inama n'abatambyi n'abakuru kandi bagategereza kuzemera Kristo ari uko abatambyi babanje kumwemera, nta na rimwe bazigera bamwemera. Abatambyi bavugwa aha rero ni abayobozi b'idini ryawe usengeramo uyu munsi. None kuki babaye abagambanyi bene aka kageni? Mbere y'uko dukomeza ariko, umva igisubizo gitangwa na Ellen White kuri iyi ngingo. Ibetaniya yari hafi cyane y'Yerusalemu ku buryo inkuru yo kuzuka kwa Lazaro yahise igera mu murwa. Abategetsi b'Abayahudi bamenye iyo nkuru babibwiwe n'abatasi babo bari barabonye Yesu akora icyo gitangaza. Urukiko rukuru rw'Abayuda rwahise ruterana kugira ngo bafate umwanzuro w'icyo bakwiye gukora. Kristo yari amaze kwerekana ku mugaragaro ko yanesheje urupfu n'ikuzimu. Icyo gitangaza gikomeye cyari ikimenyetso kiruta ibindi Imana yahaye abantu, cyerekana ko yohereje umwana wayo mu isi kugira ngo abazanire agakiza. Icyo gikorwa cyo kwerekana imbaraga y'Imana kandi cyari gihagije kwemeza umuntu wese washyiraga mu gaciro kandi ufite ibitekerezo bizima. Abantu benshi mu babonye kuzuka kwa Lazaro byabateye kwizera Yesu. Nyamara urwango abatambyi bari bafitiye Yesu rwariyongereye. Bari baranze kwemera ibihamya byose bito byerekana ubumana bwe, maze babonye iki gitangaza gishya barushaho kurakara. Lazaro yari yarazuwe ku manywa y'ihangu kandi bibera imbere y'abahamya benshi. Nta buryo na bumwe bwo guhakana igihamya nk'icyo bwashoboraga kubaho. Kubera iyo mpamvu, urwango rw'abatambyi rwarushijeho gukomera. Bahise bamaramaza gushyira iherezo ku murimo wa Kristo. Nubwo abasadukayo batemeraga Kristo, nta bugome bari bamufitiye nk'abafarisayo. Urwango rwabo rwari rutaraba rwinshi, ariko noneho nabo bari bahagurutse rwose. Ntabwo bizeraga ko uwapfuye ashobora kuzuka. Bakoreshaga ibyo bitaga ubumenyi maze bakavuga ko bidashoboka ko umubiri wapfuye ushobora kongera kubaho. Nyamara bikomotse ku magambo make yavuzwe na Yesu, inyigisho zabo zari zahindutse ubusa. Beretswe ko badasobanukiwe n'ibyanditswe kandi ko batazi imbaraga y'Imana. Ntibashoboraga kubona uburyo bwo gusibanganya icyigisho icyo gitangaza cyasize mu mitima y'abantu. Byashobokaga bite ko abantu basiga uwashoboye kuzura abapfuye? Impuha z'ibinyoma zarakwirakwijwe, nyamara igitangaza cyakozwe nticyashoboraga guhakanwa, kandi ntibari bazi uburyo basibanganya ibyo cyasize mu bantu. Kugeza icyo gihe abasadukayo ntibari barigeze bashyigikira umugambi wo kwica Yesu. Nyamara Lazaro amaze kuzuka, bemeje ko kwica Yesu ari byo byonyine byahagarika inyigisho zo kubavuguruza Yesu yigisha agashize amanga. Abafarisayo bizeraga umuzuko, bityo babonaga ko iki gitangaza ari igihamya cy'uko Mesiya ari hamwe nabo, ariko mbere hose bari bararwanyije umurimo wa Kristo. Guhera mbere hose bari baranze Yesu kubera ko yashyize ahagaragara imigirire yabo yuzuye uburyarya. Yari yaratwikuruye igikingirizo cy'imihango ikomeye bakoraga bahisha ingeso zabo mbi. Iyobokamana itunganye Kristo yigishaga yari yaraciriyeho iteka uburyo biyerekanaga ko ari intungane. Bari bafite inyota yo kwihorera kubera uburyo yabacyahaga cyane. Bari baragerageje kumutera kugira ngo icyo avuga cyangwa akora kibaheshe urwaho rwo kumwica. Inshuro nyinshi bari barashatse kumutera amabuye, ariko akagenda rwihishwa bakamubura. Ibitangaza Yesu yakoze ku munsi w'isabato byose byari byo gufasha abari mu kaga, ariko abafarisayo bari barashatse kumucira urwo gupfa nk'umuntu utubahiriza isabato. Bari baragerageje guhagurutsa bo mu ishyaka rya Herode ngo bamurwanye. Bagaragaje ko Yesu ashaka kwimika ubwami buhanganye n'ubwabo, maze bajya inama nabo y'uburyo bamwica. Kugira ngo batume Abanyaroma bamurwanya, bari baragaragaje ko ashaka gukuraho ubutegetsi bwabo. Bari baragerageje inzira zose zo kumubuza kwireherezaho abantu, ariko ibyo bakoze byose ntibyabahiriye. Imbaraga y'abantu babonye ibikorwa bye by'impuhwe kandi bakumva inyigisho ze nzima kandi zitunganye, bari bazi ko ibikorwa bye n'amagambo ye atari iby'umuntu wica isabato kandi agatuka Imana. Ndetse n'abasirikare bari boherejwe n'abafarisayo bagezeyo batwarwa n'amagambo ye, maze ntibashobora kumufata. Abayahudi bayobewe icyo bakora, maze batanga itegeko ko umuntu wese uzemera Kristo akamwizera azacibwa mu rusengero. Bityo abatambyi, abategetsi n'abakuru barateranye kugira ngo bajye inama, maze biyemeza gucecekesha uwo muntu wakoraga imirimo ikomeye abantu bose batangariraga. Abafarisayo n'abasadukayo bari bashyize hamwe kurusha mbere. Nubwo mbere y'icyo gihe batavugaga rumwe, bishyize hamwe kugira ngo barwanye Kristo. Mu nama zari zarabaye imbere, Nikodemu na Yozefu bari barabujije urukiko gucira Yesu uhiteka, bityo iyi mpamvu yatumye badatumirwa mu nama y'icyo gihe. Mu nama hari abandi bantu bakomeye bizeraga Yesu, ariko ntibabashije kurusha ijambo abafarisayo b'abagome. Nyamara bari bagize urukiko bose ntibavugaga rumwe. Icyo gihe urukiko rukuru rw'Abayahudi ntirwari rwemewe n'amategeko. Rwabagaho ari uburyo bwo kuruberekera gusa.
Bamwe mu bari barugize ntibemeraga igitekerezo cyo kwica Yesu. Batinyaga ko nibamwica bizatuma abantu bigomeka maze bigatera Abanyaroma kuzima abatambyi ibyo bari babatezeho ndetse bakabambura ububasha bari bafite. Abasadukayo bari bahurije hamwe kwanga Kristo ariko babigiramo ubushishozi kuko batinyaga ko Abanyaroma bashobora kubambura umwanya w'icyubahiro bari bafite. Muri uru rukiko rwari ruteranijwe no gutegura uburyo bwo kwica Yesu, hari umuhamya wari warumvise amagambo yo kwikuza kwa Nebukadinezari, umuhamya wabonye ibirori bikomeye bya Berushaza byo kuramya ibigirwamana, kandi uwo muhamya yari i Nazareti ubwo Kristo yeruraga ko ari uwasizwe. Uyu muhamya yumvishaga abo bayobozi ibyo bari gukora. Ibyabayeho byose mu mibereho ya Kristo byanyuze imbere yabo ku buryo bugaragara maze bibatera ubwoba. Bibutse ibyabereye mu rusengero igihe Yesu akiri umwana w'imyaka 12 yahagararaga imbere y'abaminuje mu mategeko akababaza ibibazo byabatangaje. Igitangaza cyari cyakozwe cyari gihamye cyerekana ko Yesu ari umwana w'Imana. Ibyanditswe mu isezerano rya kera bivuga kuri Kristo byanyuze mu ntekerezo zabo babisobanukirwa neza. Abo batware bagize ubwoba kandi bahagarika umutima maze barabazanya bati: tugire dute? Habayeho kutavuga rumwe mu rukiko. Kubw'umurimo wa Mwuka Muziranenge, abatambyi n'abakuru ntibashoboraga gucecekesha iby'umutima wabemezaga ko bariho barwanya Imana. Mu gihe abagize urukiko bagezaho bayobewe icyo bakora, Kayafa wari umutambyi mukuru yarahagurutse. Kayafa yari umuntu w'umwirasi kandi w'umugome, yarakabyaga kandi ntiyihanganira abandi. Mu bagize umuryango wa Kayafa harimo abasadukayo b'abirasi b'abanyamwaga batagira icyo baha agaciro, buzuye imigambi mibi n'ubugome, kandi ibi byose babitwikirizaga ikanzu yo kugaragaza ko ari intungane. Kayafa yari yarize ubuhanuzi kandi nubwo atarazi ubusobanuro bwabwo nyakuri, yavuganye ubutware bukomeye kandi akomeje ati: ntacyo muzi. Mbese ntimutekereza yuko ari byiza ku bwacu ko umuntu umwe yapfira abantu kuruta ko ubwoko bwose bwarimbuka? Umutambyi mukuru yavuze ko Yesu agomba kwicwa nubwo ari umuziranenge. Yesu yari ababangamiye kuko yireherezagaho abantu bigatuma ububasha bw'abatambyi n'abakuru bugabanuka. Yesu yari umuntu umwe gusa, bityo byari byiza rero ko yapfa kuruta ko ubutegetsi bw'abakuru bwatakaza imbaraga. Iyo abantu baza gutakaza icyizere bari bafite mu bayobozi babo, ubutegetsi bwabo bwari kurimbuka. Kayafa yabumvishije ko nyuma y'icyo gitangaza abayoboke ba Yesu bashoboraga kwigomeka. Yaravuze ati: nibiba bityo, Abanyaroma bazaza bafunga urusengero rwacu bavaneho amategeko yacu maze baturimbure nk'ishyanga. Mbese ubuzima bw'umunyagalilaya bufite agaciro ki ubugereranyije n'ubuzima bw'ishyanga ryose? Niba bangamiye imibereho myiza y'ishyanga rya Isirayeli, mbese kumukuraho si ugukorera Imana umurimo? Ni byiza ko umuntu umwe yapfa kuruta ko ubwoko bwose bwarimbuka. Igihe yavugaga ko umuntu umwe akwiye gupfira ubwoko bwose, Kayafa yagaragaje ko hari ibyo azi ku buhanuzi nubwo byari ku rugero ruto. Ariko Yohana we mu buryo avuga iyi nkuru asobanura iby'ubwo buhanuzi maze akerekana ubusobanuro bwabwo bwagutse kandi bwimbitse. Yohana aravuga ati: ariko si ubwo bwoko bwonyine, ahubwo ni ukugira ngo abana b'Imana batatanya bateranirize hamwe. Mbega uburyo Kayafa w'umwirasi yahamije ibyerekeye umurimo w'Umukiza ariko atabizi. Kayafa akoresheje iminwa ye uku kuri kw'ingenzi yaguhinduye ibinyoma umurongo yagenderagaho wari ushingiye ku ihame ryakomotse mu gipagani. Mu bapagani imyizerere mibi y'uko umuntu umwe yagombaga gupfira inyokomuntu yari yaratumye bajya batanga abantu b'ibitambo. Bityo rero Kayafa yashakaga ko Yesu yatambwa kugira ngo ubwoko bwacumuye bukire, budakize ibyaha ahubwo bugakirira mu byaha kugira ngo bakomeze kubaho mu byaha. Mu mitekerereze ye, Kayafa yashakaga gucecekesha bashoboraga kwivovota bavuga ko nta cyaha babonanye Yesu gikwiriye kumwicisha. Muri uru rukiko, abanzi ba Kristo bari barakozwe ku mutima rwose. Mwuka Muziranenge yari yarageze ku mitima yabo. Nyamara Satani yaharaniye kubigarurira. Yabakanguriye kuzirikana ingorane bahuye nazo kubera Kristo. Anabereka ko Kristo atigeze aha agaciro ubutungane bwabo. Kristo yaberetse ubutungane bwo ku rwego rwo hejuru cyane, ubwo abantu bose bifuza kuba abana b'Imana bagomba kugira. Ntiyitaye ku migirire ndetse n'imihango yabo, ahubwo yararikiye abanyabyaha kujya ku Mana nk'umubyeyi ugira impuhwe nta wundi banyuzeho, maze bakayibwira ibyo bifuza. Bityo ukurikije intekerezo zabo, babonaga ko Yesu avanyeho ubutambyi. Yesu yari yaranze kwemera inyigisho zatangwaga mu mashuri y'abigisha babo bakomeye. Yari yarashyize ahagaragara imikorere mibi y'abatambyi kandi yari yarashenye ukwemera kwabo muri rubanda. Yari yaratumye inyigisho n'imihango byabo bivugwa nabi kuko yavuze ku mugaragaro ko nubwo baziririzaga amategeko y'imihango bayitayeho cyane, bari barahinduye ubusa amategeko y'Imana.
Izo ntekerezo zose Satani yazishyize ku mitima yabo. Satani yabumvishije ko bagomba kwica Yesu kugira ngo bashobore kugumana ubutegetsi bwabo. Bakurikije inama ya Satani. Batekerezaga ko kuba barashoboraga gutakaza ubutegetsi bwabo ari impamvu ihagije kugira ngo bagire icyemezo bafata. Uretse bake muri bo batatinyutse gushyira ahagaragara ibitekerezo byabo, abagize urukiko rukuru rw'Abayahudi bakiriye amagambo ya Kayafa nk'amagambo aturutse ku Mana. Muri iyo nama habaye gutuza, kutumvikana birahagarara. Biyemeje ko nibongera guca Kristo urwaho bazahita bamwica. Mu kwanga igihamya kibemeza ko Yesu ari Imana, aba batambyi n'abakuru bakingiraniye mu mwijima w'icuraburindi. Bari birunduriye mu maboko ya Satani bemera ko abayobora ku manga y'irimbukiro ry'iteka. Nyamara bari buzuwe no kwishuka ku buryo bumvaga baguwe neza. Biyumvagamo ko bakunda igihugu cyabo kandi ko baharanira kukivana mu kaga. Nyamara abagize urukiko rukuru rw'Abayahudi batinye gufatira Yesu ingamba zihutiyeho kugira ngo abantu badafatwa n'uburakari, maze ibibi bifurizaga Yesu bikaba ari bo bigwira. Umukiza yari azi neza ubugambanyi bw'abatambyi. Yari azi ko bashaka kumwica kandi ko bidatinze bazasohoza umugambi wabo. Ariko ntibyari ngombwa kuri we kwihutisha icyo gikorwa kibi, nicyo cyatumye ava muri ako karere ajyana n'abigishwa be. Muri ubwo buryo, akoresheje urugero rwe bwite, Yesu yongeye gushimangira amabwiriza yari yarahaye abigishwa bagira ati: "Niba barenganiriza mu mudugudu umwe, muzahungire mu wundi." Matayo igice cya 10:23. Hari hakiri uturere twinshi tugomba gukorerwamo kugira ngo abantu bakizwe, kandi uretse gusa igihe byari kuba ngombwa ko bagaragaza ubudahemuka ku Mana, abakozi b'Imana ntibagombaga gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Yesu yari amaze imyaka 3 ari mu murimo yakoreraga abatuye isi. Yabahaye urugero rwo kwitanga n'ubugwaneza butikanyiza. Bose bari bazi imibereho y'izira makemwa, imibereho yo kubabazwa no kwitanga. Nyamara icyo gihe gito cy'imyaka 3 gusa nicyo abisi bashoboraga kwihanganira kubana n'umucunguzi wabo. Imibereho ya Yesu yari yarabaye iyo gutotezwa no gutukwa. Yirukanywe i Betelehemu n'umwami wamugiriye ishyari, yanzwe na bene wabo b'i Nazareti, yaciriwe urugo gupfa i Yerusalemu nta kibi yakoze, ariko we n'abayoboke be bake b'indahemuka babonye ubuhungiro bw'igihe gito mu mujyi w'ahandi. Yesu washengurwaga iteka n'imibabaro y'abantu, Yesu wakizaga abarwayi, agahumura impumyi, agakiza ibiragi n'ibipfamatwi, akagaburira abashonje kandi agakomeza abababaye, yirukanywe mu bo yari yarakoreye kugira ngo abakize. Yesu wagenze hejuru y'amazi agacecekesha umuraba, Yesu wirukanye abadayimoni maze bakagenda bahamya ko ari umwana w'Imana, Yesu wazuye abapfuye akareshyeshya abantu ibihumbi amagambo ye yuzuye ubwenge, ntiyashoboye kugera ku mitima y'abari baragizwe impumyi n'urwikekwe n'urwango, ndetse bakinangira bakanga kwakira umucyo.